Avuga ko cyatubereye cyiza kubera ko twabonye umwanya uhagije wo kongera guhura n'abakiriya benshi ari abaje batugana hano tukicarana nabo tukababaza uko bakira serivisi zacu. Icya kabiri ariko twanasohotse mu biro tujya kubareba aho baherereye mu ma serivisi zabo mu ngo zabo, by'umwihariko twagize uruhare rukomeye rwo kujya kureba abo twishyurira nk'abana bahabwa minerivare bamaze igihe ababyeyi babo barabateganyirije, kugira ngo turebe se barimo kwiga neza, ese minerivare twabishyuriye bayakiriye gute. Hanyuma n'abo dutekereza ko baba baragize ikibazo twagize igihe cyo kongera kwiyegeranya kugira ngo tubabaze ni ikihe ni izihe serivisi mwaba mudukeneraho ntimuzibonere ku gihe, kugira ngo tubashe gushyiramo imbaraga mu gihe gitaha mu myaka ikurikiraho tugire ibyo dukosora. Iki cyumweru nk'uko nari mbitangiye cyatubereye igihe cyiza, umwiherero ukomeye kuri twebwe nk'ikigo n'umusabano wacu n'abatugana ndetse n'abakiriya benshi muri rusange. Nk'uko namwe murimo mubivuga, ubundi umusingi ukomeye w'ubukungu burambye ni uburezi. Uburezi rero ni imwe mu nkingi ya mwamba Prime Life ishyigikiye muri serivisi dutanga, serivisi z'amashuri y'abana. Twazishyizemo imbaraga kugira ngo mu ntego zikomeye z'igihugu cyacu z'uko umwana wese agomba kwiga, ubundi ku isi yose umwana uri hagati y'imyaka 3 kugeza ku myaka 18 nta kindi gikorwa yagombye kuba arimo kitari ukwiga. Twafashije rero kwinjira cyane muri iyo ntego y'igihugu kugira ngo turebe ni igiki gituma ya mibare y'abana bata amashuri igenda izamuka. Mu cyegeranyo giherutse gusohoka muri 2022 hagaragaye ko abana bata amashuri mu mashuri abanza imibare yari ikiri hejuru ku 9.3%, naho mu mashuri yisumbuye birenga 10%, mu gihe twagombye kugira umwaka utaha wa 2024 turi kuri 1%. Aha rero impamvu twahisemo gushyira imbaraga zikomeye muri kino cy'umweru kureba ese abana barimo abana bacu ababyeyi bari barateganyirije, kugira ngo tugire icyizere gihagije ko minerivare tuzishyurira ku gihe, ko ababyeyi batahangayitse muri uku kwezi kwa 9 kandi ko abana bari mu mashuri. Impamvu yatumye tujya kubasura twagira ngo tumenye neza ko impamvu intego y'ababyeyi bari bafite batangira zino serivisi z'amashuri y'abana ko zagezweho. Twabibonye nawe mwabibonye zagezweho kandi ababyeyi n'abana barishimiye, kuko iyo minerivari hari umuntu akagura ibikoresho by'umwana akagura ibikenewe ku ishuri kugira ngo umwana arye. Abatugannye mwabibonye neza ko bishimye kandi ko bibafitiye akamaro. Kuri ino gahunda y'umurage ekorite muyizana nka Prime Life Insurance mwifuzaga gukemura iki? Umurage w'amashuri y'abana ni serivisi twashyizeho nyuma y'uko tuganiriye n'abaturarwanda benshi. Ubundi abanyarwanda bajyaga batekereza ko amashuri cyangwa se ubwishingizi bw'amashuri y'abana ari ubw'abantu bifite, hanyuma mu kuganira nabo bakatubwira bati mukwiriye kuba mudushyiriraho serivisi y'aho umuntu yishyura amafaranga yose afite, kubera ko ntabwo tuganya ubushobozi. Umuntu niba abyutse mu gitondo akaba afite amafaranga kuri momo 10,000, 1,000, 100,000 cyangwa se amamiliyoni abashe kwishyura. Nicyo rero twaje gukemura ku buryo uyu munsi ayo umuntu afite yose aho aherereye, byaba buri munsi, byaba buri saha, byaba buri kwezi cyangwa se mu mwaka, abasha guteganyiriza umwana we. Ibanga rero twashyizemo nk'uko wari ubibajije ni uko twahisemo kongera kubwira Abanyarwanda ko umwana wese agomba kwiga, kandi kugira ngo yige bifite ikiguzi. Ikiguzi rero nta kindi kugira ngo tuzakigereho ni ukongera kwibuka ko iyo dutangira kubara iyo ufashe rimwe ugateranyaho irindi biba kabiri, ariko iyo ubuzima bwawe buri munsi ufata 0 ukongera ukabika 0 uhangayikishwa n'uko itangira ry'amashuri rigera nta kintu wari warazigamye. Ngicyo icyo umurage w'amashuri waje gukemura.
ubutumwa bwanyu ku babyeyi n'ubwo kuri iyi gahunda? Nagira ngo nshimire mbere na mbere ababyeyi bafite inshingano, babyiyumvamo ko ari inshingano ko abana babo bagomba kujya mu ishuri, tukaba abafatanyabikorwa beza ba Leta, kugira ngo umubyeyi bitazaba nka ya mvugo yo mu gihe cyashize ivuga ko abana tuzababyara Leta ikabitaho ikabarera. Uyu munsi ni ngombwa kwiyumvisha ko ishema ry'umubyeyi rishingiye ku burere, nk'uko imvugo y'abahanga b'ababyeyi bacu bakuru b'Abanyarwanda babivuze, uburere buruta ubuvuke. Dufite rero inshingano zo kurera abana, kandi kugira ngo tuzabarere neza ni ngombwa kubateganyiriza duciye mu murage w'amashuri, tubika ayo dushoboye. Iyo ukanze akanyenyeri rimwe karindwi karindwi urwego uhita ubona umurage w'amashuri buri munsi, buri saha, buri kwezi, ukizigama uko ubishoboye.